kubaha umukandida umwanya wa perezida bahaye ikaze muri komisiyo y'igihugu y'amatora. Nk'uko tumaze igihe twakira abifuza kuba abakandida, tugiye kujya mu gikorwa nyirizina nk'uko dusanzwe tubikora, nk'uko n'amategeko abiteganya. Turagenda dusoma ibisabwa nk'uko amategeko abiteganya. Madamu Shima Diane nigenda bigushyikiriza iyo byangombwa. Icya mbere ni ibaruwa itanga kandidatire. Amafoto abiri magufi y'amabara. Fotokopi ikarita ndangamuntu. Icyemezo cy'amavuko. Inyandiko y'umukandida yemeza ko nta bundi bwenegihugu afite cyangwa igaragaza ko yaretse ubundi bwenegihugu yari afite. Nabasobanurira, iyi ni inyandiko yayo. Inyandiko y'umukandida yemeza ko nta bundi bwenegihugu afite cyangwa igaragaza ko yaretse ubundi bwenegihugu yari afite. Ntabwo bagiye babisobanura neza, nabaje komisiyo. Ibyo bizabitugezaho. Icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko kitarengeje amezi atandatu. Ikimenyetso kimuranga gishyirwa ku rupapuro rw'itora. Ilisiti y'abantu nibura 600 bashyigikiye kandidatire. Icyemezo cy'uko yagaragaje umutungo we igihe umukandida ari mu bagomba kumenyekanisha. Inyandiko y'ukuri. Icyemezo cyerekana ko umukandida yaretse ubundi bwenegihugu.
icyemezo cya muganga gitanzwe n'umuganga wemewe. Ibyo utafite nonaha nta kibazo cyari igihe kigenwa n'amategeko. Icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda bw'inkomoko. Urakoze, nagira ngo menyeshe uwifuza kuba umukandida ku mwanya wa perezida, Madamu Shima Diane. Igikorwa gikurikiyeho ubu ngubu nk'uko mubibona ni ukubara imikono y'aba bandi nibura 600 nk'uko amategeko abisaba, ariko ntabwo dukora isesengura ryabyo, hanyuma ibindi bikazatorwa muri cya gihe cyo gusuzuma byose.